couldn't speak? What if I couldn't eat? Injyana nziza iri guhura n'ijwi ryiza. You still love me? Iyo ndirimbo niba uyizi, uwo muhanzi uramuzi, ni umusore w'umuhanga cyane mu byo aririmba, yitwa Brian Nira. Yaririmbye indirimbo nziza cyane nshaka kukugezaho uyu munsi, ariko iyi ngiyi uyu munsi ntabwo ari indirimbo gusa, ahubwo ni ikibazo. Niba hari umuntu mu buzima bwawe ukubwira ngo aragukunda, iyi ndirimbo yimuhereze ayumve. Kiraba ari ikibazo, kandi igisubizo ari buguhe kiraba ari igisubizo cy'iteka ryose. Ni ikibazo gikomeye. Iyi ndirimbo irimo ikibazo gikomeye kibaza ngo: "Would you still love me?" Ese wakomeza ukankunda? What if I'm complicated? Si ibintu biramutse bihindutse cyangwa bikagenda ukundi bitandukanye n'uko bimeze ubu ngubu, Went quite alright. uwo nguwo ukubwira ko agukunda yakomeza akagukunda, Wish I could let you know. cyangwa uko ibihe bizahinduka azahindukana nabyo, I can't cyangwa ibintu ntibigenda nabi uko atateganyaga, let you know. azagusiga wenyine, agusige mu mazi abira? Through the good and bad. Iki ni ikibazo gikomeye. Love's a risk that we must. Uburyo uguhaye igisubizo, uguhaye isezerano rikomeye, kubwira ngo nzaba ndi kumwe nawe mu bigoye, nzaba ndi kumwe nawe mu byiza, nzaba ndi kumwe nawe ibintu bimeze neza, ariko kandi nzanagumana nawe nibinakomera bigahinduka ukundi. Ni indirimbo nziza cyane, indirimbo nifurije kuzana nkayegereza umutima wawe kugira ngo iyi ndirimbo igushimishe, ariko kandi iyi ndirimbo ikubere igihe cyiza cyo kongera gutekereza ku rukundo ukunda uwubwira ko umukunda. Wongere wibaze se koko uko ibintu bimeze uyu munsi, biramutse bihindutse nakomeza nkamukunda? Ese we yakomeza akankunda? Ukugezaho indirimbo ni Gervaine Achebe. Ndakwibutsa, niba utarakora subscribe urimo urakererwa. Nyarukire kuri YouTube channel yacu yitwa Gervaine Achebe, ukore subscribe, hanyuma nurangiza iyi ndirimbo ushobora kuyisharinga abandi. Ushobora gusanga izindi ndirimbo nyinshi zisobanuye kandi nziza, ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye by'ubwenge. Umaze gukora subscribe ndetse no kuyisharinga, ushobora kujya muri comment ukatwandikira, ukatubwira niba mu by'ukuri ibyo turi kubagezaho muri kubikunda. Ibyo nabyo ni ubundi buryo bwo kutubwira ngo kuraje, kandi ibyo bikadutera imbaraga zo gukomeza gukora ibyisumbuyeho. Indirimbo ugiye kumva ni iya Brian Nira, urayumva mu ijwi rya Gervaine Achebe, kandi ngusobanurira ijambo ku rindi. "Would You Still Love Me" ni iya Brian Nira. What if I couldn't speak? Se mbaye ntakibasha kuvuga? What if I couldn't eat? Mbaye ntakibasha kurya? What if I couldn't move? Mbaye ntakibasha kugenda? Would you still love me? Wakomeza ukankunda? What if my body ached? Se umubiri wanjye ubaye ubabara? I always made you laugh. Buri gihe nkagukerereza? What if I couldn't move? Se mbaye ntakibasha kwihangana ngo ntegereze? Still love me? Wakomeza ukankunda? Se uzakomeza unkunde niyo byaba bigoye, ubuzima bwacu bugenda bwangirika, ibintu byose twari tuzi twizeye bimaze kwibagirana, If our blue skies turn ikirere cyacu cyari ubururu gihinduye isura, fades, ibyo narinzi byose nkabyibagirwa, ese nabwo wakomeza ukankunda? Would you still Ese wakomeza ukankunda? What if I'm complicated? Se mbaye ndi umuntu ugoye, Always leaving you frustrated. buri gihe nkagutesha umutwe, Nothing ever went quite alright. ntihagire ikintu kigenda neza na kimwe, You still love me. se nabwo wakomeza ukankunda? What the future holds. Mba numva nifuza kumenyesha icyo ejo hazaza tubikiye, ariko ibyo ni isezerano ntaguha gusa. Mu byiza no mu bibi, urukundo rwo tugomba kurwitaho uko byagenda kose. Se wa uzakomeza unkunde niyo byaba bigoye, ubuzima bwacu bugenda bwangirika, bya bindi byose twari tuzi bimaze kugenda biducika, cyari ikirere cy'ubururu gihinduye isura, ndetse n'ibyo narinzi nkabyibagirwa, se nabwo uzakomeza kunkunda? Ese uzankunda niyo byaba bigoye, naho ubuzima bwacu bwakwangirika, bya bindi byose twizeraga? Bigenda biducika, biduca mu myanya y'intoki. Ikirere cyacu cyari ubururu gihinduye isura. Ibyo narinzi byose nkabyibagirwa. Ese uzakomeza kunkunda? Ese uzakomeza kunkunda? Mbaye nongeye kubasha kuvuga, nagusaba ngo wibuke igihe twahuraga bwa mbere tugakundana. Twari tukiri bato kandi ntabyo tuzi, ariko urukundo rwacu rwari rukomeye. Iyo twibuka muri ya majoro twamaze, ntiyakomeza kudufasha mu intambara. Mbaye nshoboye kongera kuvuga, nagusaba ngo wibuke igihe twahuraga bwa mbere tugakundana. Twari tukiri bato kandi turi utujiji, ntacyo tuzi, ariko urukundo rwacu rwari rukomeye. Ibyo twibuka muri ya majoro, ibyo bikomeza kuduha imbaraga zo kurwana uru rugamba. Would you love me when it's hard? Se wakomeza ukankunda niyo byaba bigoye n'ubuzima bwacu bwangiritse? Things that we once knew. Bya bindi byose twari tuzi biramutse byibagiranye, If our blue skies turn to cyari ikirere cyacu cy'ubururu kigahindura indi sura, ese n'ibyo narinzi byose nkabyibagirwa, ese uzakomeza kunkunda? Would you still love? Ese wakomeza ukankunda? Would you still love Mbwira, me? wakomeza ukankunda? Would you still love me? Ese wakomeza ukankunda?